Urabona ibintu ndi gukora atari byo bikora atari byo batipe bakunda. None se reka nkubaze. Inshuti yanjye, niba gusabye ngo muzajye mu misozi gutembererayo kurifreshinga mu mutwe, duhurihe n'uyu wowe mushya wigize. Ndabona ibi ngibi uri kwigirisha ntacyo bimaze. Kwigana undi muntu utari we. None se byijwe n'iki? None se reka nkubaze. Iminota ibiri atugeze iruhande n'ubukorikori se bumuje mu mutwe. Leta yibwira ngo gukaje ubu noneho ni agakobwa kuko kaba kangiye iruhande, imite ngasaba dutemberane dusohoke. Ahubwo we nta bintu uzi. Ibyo utekereje rero niko bigenze. Ndamwemeje ibi nibyo akunda. Agafilime keza k'urukundo karimo amasomo menshi. Kuri uyu munsi duhereye muri Tele Basket, aho umuhungu Lucas n'umukobwa Kerry bahuzaga cyane, ari inshuti z'akadasohoka mbega ari ama G. Bagiye gusoza entrenement rero, haje umukobwa Jesse Miss Maneke ushaka kuteretera Lucas. Aho niho tugiye gutangira iyi filime, dufata isomo ryinshi bitewe n'uko Kerry yahise atangira guhindura imico, atangira kuba uwatariwe. Aha ni muri Clema 24 agasohoye mix. Ugiye kugwa neza cyane muri minota mike tugiye kumarana kuko ni udufilime tugufi. Ikaze. Waho, aha ngaha basket yari yabaryohe nyine mu myitozo. Kerry ubundi wemera nk'abajama nyine yaratsinze igitego. Waho, umuhaye pasi nziza nawe ushuti nzeze neza, igitego cyiza cyane. Njye nawe turi ikipe yuzuye kabisa. Ndabizi turahuza cyane. Hari amarushanwa azaba kuri wa gatanu, wajyayo? Amarushanwa y'ishuri yo kubyina. Njye nawe dukora ikipe nziza byatare. Ndabizi oya, tumeze nka Bonnie na Clyde. Urugero umukobwa yaramuhaye Bonnie na Clyde barabajura, ariko nyine ngo baribaga ibyo bagafasha abakene. Imitima y'abantu rero imyinshi yarabashyigikiye, ariko baje gupfa baguye muri ambushi ya polisi nyine muri Louisiana mu gihe cy'1934. Reka twikomereze. Ikipe ya Samgra ngo bwitekereza nka Michael Jordan n'abandi bose baraseka, rero barahuzaga cyane. Umva, ari competition, ari amarushanwa ya 2-2 azaba kuri wa gatanu, twazajyayo? None se ko ari amarushanwa ya 2-2 azaba kuri wa gatanu, twazajyayo? None se k'amarushanwa yo kubyina y'ishuri nayo ari kuwa gatanu, nari nabyibagiwe ba? None se wowe uzajyayo muri amarushanwa? Nari ndi kubitekerezaho ko nta muntu ufite nyine tuzajyanayo tuzinjirana tukabyinana. None se njye nawe? Mu gihe rero kiri muri ibyo, Kerry ahise aza agakobwa kiruka gahamagara Lucas. Jesse bimeze bite? Nabonye umukino wakinnye urarenze. Ntabwo nari nzi ko nawe ukunda kureba basiketi. Agakobwa kibaraguzwaga rero umukobwa wundi uhuza na Lucas yari yumiwe. None se nanjye banyigisha gukina basiketi? Ni fresh nakwigisha nare. Kare, none se watwegera tukamwigisha? Nta kibazo. Oya, yanjye numvaga banyigishiriza wenyine. Umwe nyine, umwe ku wundi. Uyu mukobwa atarimo. Mumbabare niba nari nivanse. Ok, nta kibazo Lucas, ubwo gihe turasubira. Uyu mukobwa rero wikundira Lucas nawe byari bimuriye nyine. Amugira crash ariko rero nabikinira imikino nawe urabwira undi kamukunda. Yarasimusigaranye n'aka gakobwa rero. None se nta kintu wendaga kumbazara? Ntabwo bikiri ingenzi. Acyo twaza no kuba tuvugana. Umwaka wose ati banza wigisha iyi sadonda ndabona uyihaye agaciro. Ntaribi. Lucas rero yatangiye kwigisha uyu mukobwa nyine ngo ni Jesse ubavangiye. Mu gihe Kerry yari arimo kumusaba ngo uzajya ni kubyinana kwa gatanu mu marushanwa y'ishuri. Avuye mu kibuga yakutanye na mucuti we. Umukino wari mwiza. Ndetse uyu mukobwa afitanye amabanga menshi n'uyu Kerry uvuye muri basket nyine wambaye imyenda yanditseho ngo visit Rwanda. Ni joke. Mu ikipe y'u Burundi yari yambaye nyine. Ngo byabaye inkuru nyine. None se umubwiye ibyo uri watekereje by'uko mwazabyinana? Nari ndimo ngiye kubimubwira bahita batuvangira. Dore ni gutya abashutinga ko bigoye se. Lucas yakomeza kwigisha nyine uriya mukobwa Miss Maneke. Icyo mbonye cyo wagira ngo bari barapanze kuba bazaba bari kumwe cyangwa bazasohokana. Kerry yakomeje gufuha abwira mucuti we. Ariko ngiye uko mbibona ntago azagena n'uriya mukobwa Jesse. Ngiye mbona kwiyumvamo. Niwe muhuse. Oya, sha wimbeshya. Ntago ngiye ndi ku rwego rwe. Uriya muhungu ni umusitari baramwemera muri basket. Iya yahuze n'abari abakobwa bambara utwenda twiza bafite imisatsi myiza. Abakobwa bisiga za makeup nibo bamubereye bitewe n'ubusitari bwe. Abakobwa batwika mbega. Nyamara njye kubona mbona Lucas nawe umutipe utuje cyane. Ngiye ndimo ndabona arimo kumufasha gusa kumwigisha kubikora nk'uko umwana mwiza wese umwatsi ubufasha yakwifashiriza. Akomeza kwerekera nyine aka gakobwa ngo nigise uko bakina basket. None se ngiye ko ntabasha kubyifasha wanyerekeye turi kumwe. Kamwirya agaguraho ngaho kamwereka uko babigenza. Komeza urebe imbere gutya ntari bizasa. Ngiye kubona mbona Lucas abashaka kuba yafasha abakobwa bafite imico nk'iriya bateye kuriya. Ahubwo ndibaza ubundi nanjye ngiye nambara nka kuriya nkajya ngira imico nk'iriya mukobwa. Uzi ko Lucas byarangiza ambwiye ngo azansohokane. Oya, ngo bubakishe. Ntibikwiye ko wakembika isura y'umuntu utari we. Iyo shuri rwose wapi? None se ubundi uzi ute niba atarimo gutekereza ko muzaba muri kumwe cyangwa kugusohokana? Nanga nakosheje kuba namwibukije. Ubu ngubu wabona namwibukije akaba aribwo agiye kubwira umukobwa ngo bazabe bari kumwe. Ubwo se nakoze ikosa nkaba natumye amahirwe yanjye bayatwara? Njye ndumva muri ntari. Reka nigendere tuzabona nisho. Ariko kuki umera gutyo? Bukeye rero atwe tugeze ku ishuri nyine aho biga. Ngo? Ndumiwe. Kare, ni wowe? None? Ubundi se wambwiye ahubwo? Ndatwika. Meze nte? None se ibi impamvu yabiguteye? Uyabanza usubize icyo nkubajije. Ndatwika? Ni nicyo mvuga. Uraberewe. Ariko iyo jipo ngufi gutyo? Nibyo bintu wisize gutyo? Ubu ukuntu widekoye wiporotokoye?
ubu ntago ari wowe nsi ibyo nacyo bimbwiye none se bikari byo rukasa bashaka nyine we ni mushyangewe rero naje mu yindi sura ugiye kujyubona uyu none se reka nkose utekereza ko rukasa ibyo aribyo bizatuma ari byo zishimira uko ahinutse wowe nk'undi muntu wundi ntago kiri wa wundi uyu mugana gombye ndyumva aya niyo mahirwe mfite gusa yo kuzamwegukana urabyumva neza ugomba gukora ibyo akunda yahise mwitambikirika mana yanjye kiparatungurwa yamaye nka data irebe iye misensek warwohora n'umuntu ariko kukumirwa ukabugira ngo n'undi muhuye urabikunze umukobwa ufite crash rero na urabizi nyine ngo ni wamuyoberwa he ariko ndabona nyine bitandukanye n'ibyo nkumenyereye ariko naga ari mu nise katari mu buryo bubi bizajya bingora cyane ariko biranshimishe mbona nawe uri mu bakobwa bakoze inzara nka gutyo bazi songosoye okay nuzajya uyimfashamo nta kibazo nange nzagubwa n'isi ntago bizanje twibuke ko uyu mukobwa ari kwigana wa wundi tuntu yigira uyu mutepe yamuha ubufasha uyu akagira ishyari aravuga ati nange nari nibereka boy duhuza twibere nk'amanyiga nk'amaji reka nange mpindure nigira agakobwa noneho njye mwiteteshaho tipe byari bimucanze birumvikana ye nta kibazo nzajya ngufasha iparikwe yari yatungwa ubwo ninde kukubaza mani ufite izihe mapu ejo wari kuzi kugana n'umukobwa ukora umumenyero ubona yahindutse yabaye undi yikozeho kandi wari uzi ko mwibanire kijyamo kumusaba gahunda bapangaga harimo araburaho binyuze ye ejo simbizi gahunda mfite ahubwo numvaga nasigira gukora shopping n'utundi tuboro nk'utwo tuntu nyine abakobwa bigira nitwo nzajyamo wenda muri za salo do coiffure ye ahubwo nyine ndakukubaza nendaga kwisabira niba twazigira kurira imisosi tukarefreshinga mu misosi iremire tukayiterera ye ese ariko nyine numvaga ahubwo ngubwo nyine ku cyumweru nazigira muri ibyo bya shopping ariko nyine nkunda nyine kujya kurira imisosi umukobwa akamuvangira akabona siwe baziranye ukenda aza kugwa detaile rero ndaza kukwandikira tubipange gahunda nyine yo kwigira mu misosi ye ni sawa biranshimishije bye bye tip agenda yumiwe bye mugenzi we nawe yari yumiwe yese ganire amwigana uri kwahinduye n'imvugo ya mukobwa akasa kumiro nahinduye nyine ariko ibi nibyo bikora ntubibona se niba ariko ukuntu byihuse ahita ambwira ngo tuzajye guhinga ingawuti tuzajye kuryoshya mu misozi dutemberana mu misozi mbere ko atabimbwiraga se urabona ibintu ndi gukora atari byo batipe bakunda none se reka nkubaze n'inshuti yanjye niba gusabye ngo muzajye mu misozi gutembererayo kuri freshinga mu mutwe duhuriye n'uyu wowe mushya wigize ndabona ibindi uri kwigirisha ntacyo bimaze kwigana undi muntu utari we none se ibyo bivuye ni iki none se reka nkubaze iminota ibiri atugeze iruhande ubukorikori se bumuje mu mutwe gahita yibwira ngo kari ubu noneho ni agakobwa kuko kaba kangiye iruhande mpite ngasaba dutemberane dusohoke ahubwo we nta bintu uzi ibyo utekereje rero niko bigenzi ndamwemeje ibi nibyo akunda tukimara ku kanya rero tubona wa mukobwa jesi miss maneke aje kwitambika uyu mutipe ngo ni umusitari wa basikete bamwemera ku ishuri ese gafata ibitabo kabije umunya hasi bariya abakobwa bandi bari kureba karitakisha ngo oh igira nk'akagize ikibazo ukasi rero uri ku ruhande ariwe kabigize ngo abyumve ahita aza akabwira ukeneye ubufasha yego please ese yunama ndiyo kuko turagura ibyo bitabo uzi ukuntu kwivugishije ibi bitabo biba biremereye ega nta mbaraga ntigirira ye mba mbibona nta kibazo noneho reka mbigutwaze none suganye uwo rukasi ratura umwana mwiza niyo mpamvu nkwikundira kamwiryaho wa wundi wundi ari kureba uwo bahuza cyane muri basikete no mu bindi buzima busanzwe nawe ushaka guhinduka ngo akagigira nk'aka gakobwa kikwiga mate ye ntacyo reka ngo twaze ibitabo gufuhasi ugacuruza ifu habanyuzeho urukasi arabapepera kagenda kamwirya agakuraho urabibonye ibyo ndi gukora ngomba kongeraho ibindi wambara ukarekera ariko wabaye wowe wongeraho ibindi by'iki Brielle wimbeshya uyu niwe njyewe kandi uyu ni njyewe uburongeye kongewe noneho utangara ahubwo ye mana yanjye uzi ko yahinduye n'ingendo Brielle yari ihumiwe bese batuzana rero ya suruti bapanze yo kujya mu misozi gutembera mu misozi hiking bayirimo nyine dore iby'umukobwa wacu uri kwigana abandi ibyo yigize atangiye kwitetesha mana yanjye ahwi izi ni sitarago mu zindi yigira nk'umunyembaraga nkeye ngo yabonye na wundi abyigira none se reka nkubaze kere ubundi izi nkweto z'abakobwa ndende zanunshingeho wabonaga ari igitekerezo cyiza kuko nk'ukuntu muzi wowe uza ahantu nk'aha mu misozi wabonaga ari good idea risekeje none se ko arizo nabonye izimbereye nizo nagombaga kuzana si twiza undi aramuseka ni twiza ahubwo turatuma ugenda witega imitego ni twiza mu gutsikira akandi kakisekesha nk'abakobwa kandi yarakabwiriyemo ariko amufata nk'umujama uyu mutipe amufata nk'igiye reka afatiye umukobwa wundi uraza gutsikira ngo karahava ari kumbwira ngo dukweto ni twiza umukobwa agaseka ngo ariko buryo uzi ko uzi gusetsa yiryagagura yigira nk'abakobwa kandi utabimuziho ngari kwigana wa mukobwa wundi ye undi tipe nawe yiyumiwe byamucanze twigendere tugiye kugerayo dukomeze biraryoshye dukomeze twurire imisozi hari abantu bikundira ibintu nk'ibi rero nshuti yanjye byo gutembera mu misozi nyine harimo n'uyu mutipe kandi yarazi ko uyu mukobwa nibajyana ubundi uyu mukobwa barahuza cyane azi ko nawe biri mushimisha none aje yigize ibebe nyine aje yibebesa aje yabaye undi ni kifu irimo iri kutwereka
kubuta ubutari we turakomeza dukuramo amasomo umukobwa akagenda yitegana zankweto yaje yambeza nunshingeho ariko kandi niryagagura nyine ngo umutipe ngamufashe bakagenda bakagenda ugenda bikamugora bitewe n'inkweto yambitse yarangiza kitaki kugira ngo bumuheke niyo bonye udati bitabo akabimutoragura bakabimutwaza sha anyamara z'ubwenge none se uracyari yo ngiyo ntakikubayeho se oya nakibaso akibazo n'uko ibi bikapu metse biremereye niyumvisha ndovuga ngo ibitabo bya biremereye bya mate mbigutwazo gake mbembifashe nyine ahubwo ndashaka no kugenda nkwigamishijeho nkwegamyeho komeza umpe support nananiwe ukoga nakiryagagura nk'abandi bose kandi tipe ntabisanzwe bimuziho ari cyo bitwaye umfashe nkwegameho je ntacyo nyigama nyirahano bese reka nkubase iki kirwumo kugutera tuno dukoryo icyo nshatse kuvuga kandi simuzi ibyo byo kujya mu masaro do kwa feri n'utundi tuntu uri gukora yewe nshakwerekana nyina abantu bose rega abantu ntabwo banse eh ndabibona ibyo urimo iyo kintu mbona ubwo nakabikubwira uri umukobwa ushobora gukora ibintu bibiri icyarimwe ukaza mu mashusho abiri atandukanye rimwe ukaba kaboyi ubundi ukaba ipepi kabo mujama ubundi ukabinyasito nicyo ndi kubona urashoboye yego nyine uyu ni ngiye nkomeje kukwigaragariza nyine gigaragasi akora n'utundi dukoryo turenze ye yeah, wow uziko tutigeraga tugutekereza muri iyi shusho siko tugiye kugera kure cyane iki kiraro hejuru kabisa kugasongera ku kadomo ko hejuru umukobwa arakomeza gukodura udukoryo nyine aranyuye umukobwa ahagasi umukobwa aricara arangije atangira kwiprotokora na makeup ibi ni ibintu umutipe atazi kuri uyu mukobwa na gake wakumirwa ese ubwo uri mu biki nagira ngo mbanze nshyire makeup yanjye ku murongo naba meze nabi mu maso nese urwana ni iki se hano muri iyi misozi nese hari umuntu mushaka kwemeza hano muri iyi misozi wundi nese uragira ngo nkomeze mbe hano ndi gusa nabi njagaraye nese ubwashyize nk'umuntu usa akabona njagaraye yamuye nka tipe arabona umukobwa uri nk'aho bamuhinduye turi umucuti basanzwe bikinira basket uzwo ntari nzi ko utwo tuntu duto tujya uduha agaciro njyewe ni umukobwa kurutse uko ubitekereza ye nibwo ntangiye kubibona ngaho banze umbwira ahubwo utuntu nisize bimeze biti dasane umeze bon gashaka kumwegera kumwereka udukuryo bajya gakorana na mukobwa akijijije tuzamuke tujye kugerayo umukobwa afunga igikapu ahita yitakisha yigana wa wundi mbega avuze indi urwo rukasi ntabara igisimba igikoko kirukane gifate cyice nk'igikise umutipe ahita aseka ikinyobwa kidafite n'ubwiha koko nicyo utinya yamaye nka data reba disi ni gafite ino gafata ngo nukarebe cyangwa we umukobwa agataka akiryagagura ke ngaho ntarebe kagiye ubona kibazo mbabarira ninyo dukoko ninyo n'ibinyenzi n'udusurira urakoze urantabaye ahita amuhobera yewe tipe ariko yumiwe none watangiye kubona ko hari ibigembere uyu mukobwa ari gukora bitari byo gusa reka nkubaze hari ikindi kintu ushaka gukora ntazi ntakuziho kindi uzi ko byibuze we nshobora kubona kuzanya ahantu hatariho ubundi ukunda iki ibintu bya hakingi byo kujya gutera imisozi imenya atari utuntu twawe nakwibeshyeho mbabarira ibintu byo kujya muri za natire hejuru no mu bindi bintu nyine bigoye nk'ibyo ntabwo ari ibintu byanjye ariko dukomeze tugende ntacyo ndazakomera neza ariko umutipe urabizi ko uyu mukobwa yijijije kuko barazira tipe yafashe umwanzuro oya twanatinze twaje turi mu bintu byinshi bitari bikenewe dukate dusubireyo none se niwo mwanzuro ufashe yego karamuhamagara nanone lucas tipe yari yatangiye kurambirwa amwiryagakuraho bwamuhereza igikapu we ngo ntiyabasha kwamanuka afite igikapu mu ntoki amuhereza no kuboko arasimbuka mu rutugu nyine nk'abakobwa bose ariko nanjye sinamurenganya reka dukomeze turebe akagenda yicumbagiza yewe ariko mana yanjye imini mishya itera imibavu kujya kwigana umuntu utari wowe batugarira bagize mu kibuga cya basket muri ya marushanwa ya babiri undi yari yamubwiye dinamo dinamike ngo bagarutse hano umupira ariko kandi ubundi ariko akajya kwizanira ngahanyereka nyereka udukuryo dushya umaze kwiga muri iminsi agatangira gukina ibintu bitaho ese uri mu biki nanjye simbizi ndimo ndadiribura kongera dukine wa mukino tubemeze abambere bari babatsinze uyu rukasi n'uyu mukobwa kera bari batsinze abatipe bagaruka ngo bongere basubire mu bakina ntabwo bimeye neza kongera tubemeze ntari bidukine ko duhari se tipe kwemi koti gukina uratangiye ariko umukobwa atangira iryagagura kandi ubundi si ibyo bintu bye nawe undure kwigana abandi tanga pasi tangira umukino ngize umukino babitangiza bate bisobanuye iki akuri mu biki tangiza reka burago twatangiye kurushanwa biri seriba bwemereza umupira fata umwanya ngo pasi umukobwa agatangira gukina ibintu bitabaho ngo kugira ngo yereke uyu mutipe nawe ngo kakeneye kamuhakeye umukobwa atangira gukina ibintu nk'aho nabyo si agapasi abandi ahubwo atangiye kubatsinda rero ko ibi ni ibicu nanjye sinzi ibyambayeho atako asabye pasi arayikwepa akuri mu biki ndagana umaye umupira wihuta cyane sinabishobora kandi ubundi zikabishobora ugiye gutuma dutsindwa areba akijijije birangira yigushije arahasebeye nyine barabatsinze umukobwa yigumira hasi ese umire uti nkeneye kunyegura ariko umfashe ndagana ndagunitse mu ivi ngo dukomeze dukine ntabwo nizi ko wavunitse mo ndababara ariko mu ivi abajama iyi make turekeraho ntabwo byavamo wawe uzi ko ari ubwa mbere tubatsinze agakobwa ariko gatumye babatsinda turasudukoryo si mukino risaho
nanje niko mbibona babona muteruye nyina nabonye rwo bavumbe ku mukobwa yiryaga buraka aramujyana mukobwa akomeza kuryaga kurera ariko reka nkwibarise nibiki byakugendekeye yewe wabaye iki ushaje kuvuga iki se ibirya si ibyo ndi kuvuga yewe ariko tubyihorere tunarebe ikintu mbonye nge ntaguri wa mukobwa nari niteranije nkeka kuri wewe none si ibyo bishatse gusobanura iki umva n'uburyo ugaragara byarahindutse ibyo ukora byose byarahindutse none na baskete n'umuzi usanzwe ukina neza urimo urakina gusa ibyo nibiki aranatsinzwe ubumbaje ngo umuntu turi kumwe ninde sinabasha kugudefinisa sinzi icyo uri cyo wabaye icyo ntazi icyo ngomba kukubwira mpumbuye wawe undi wa kera ngewe none se ko naketse ko ari ibi ngibi ukunda ngo nguke urimo avuga ibiki biki ngiye nkabona kwifuza kumira nk'uko nguko icyo ntazi nabizi se umva ndigendeye nciyeho tuzahora ubwo ejo ku macike ku iso ku ishuri ejo none se ruke Lucas uretse gato umva ariko tipe se yari yarakaye nawe warakara kandi umuntu umuzi ukundi atangiye kwigira undi muntu yigana ibindi bintu utazi by'ibyo ntazi uri waramumenyereye ubwo se we mwakomeza mugahuse karero byatangiye kumucanga atera imibare ndetse turabona yagarutse ku ishuri ku buke bwaho ndetse turanabona uwa mukobwa Jesse Miss Marike yicaye ari muri miliwari arimo kuri protokora ndetse yicaye inyuma y'ububati bwa Lucas yamwe ameze nk'ategereje nyine ngo azamukwe hamusatira bacakirana umucucu karafunguye nawe yaratunguwe yamaye nka data imana ishimwe kugarushye biranshimishije uratangiye ndakeka ko hari ibintu byinshi niyangirije njye ubwanjye kuri Lucas nyine nangije ntabitobeshe impamvu nahindi uzi ko namwandikiye message ntansubize kandi ubundi iyo mwandikiye ahita asubiza ariko wamuha akanya ndakeka ko burirwa ntaribye ubwo se abisomye abura kugusubiza mana yanjye dore nguriye umukobwa rero yahise abona Lucas afite n'indabo yinjira mu muryango ndetse yahise atera imibare abona ko izo ndabo zizaniye Jessica amusaba ngo bazabyinane mu marushanwa yo kubyina ngo ku ishuri amwe yatangiye amubaza nyine ndetse umukobwa aricaye Miss Maneke ategereje Lucas Lucas yijiranjira n'indabo rero romantike cyane yencitse intege none se reka nkubaze ko nagerageje kuba njyewe yigeze anyemera none se ko nagerageje kuba nk'abakobwa akunda yigeze ashaka kunyereka ko ankunda ibyo ko uyu mukobwa mugira crush nubwo ari inshuti zisanzwe mu buzima busanzwe no ku ishuri birazwe kandi guceceka muri icyo gihe rero Lucas yarimo kuza undi mukobwa mucuti yabibonye ari kumubwira ngo ceceka undi akomeza kuvuga kuko yari yamuteye umugongo atazi ibiri inyuma njye sinzi ibindi nakora kugira ngo anyemere use nakora iki ko nambaye ishusho y'undi muntu ntanyemere nakambara yanjye ntanyemere nkagerageza ibyo akunda akanyereka ko atanyemere hipe nawe mnye yari yagiye yarabiteye imibare yabonye ko ari cyo gihe nyine cyo kubwira umwana akamwemera ako wacecetse wituze yewe mu gihe cyo kubyina uzamererwa neza njye ntaho nzajya agihindukira yakubitanye n'umuntu mureba nibiki se ko ntunguye narinje kukwisabira ngo uzaze twijyanire kubyina tujyane kubyina nibyo se njye narinzi ko nenzi ko ndakari no kwandikira ntiwansubiza oya ntago ariko bimeze telefone yanjye yarabuze uyu ibyo ntuzi nazana biroti no mu nzozi ntago byabo ngo nkwange ahubwo ndakwikundira cyane ndagukunda urankunda yudu ehe wa mukobwa nawe yahise ahaguruka arabapangarika iruhande ariko ubona ukuntu akunana ngiye nkunda uburi we iriya verisiyo yindi nayo ni danje erega ngiye nari nzi ko ikundira abakobwa baba Miss Maneka nk'abariya bikoraho biprotokora erega nari nzi ko ikundira Jessica ari abakobwa nk'abari ushaka nshaka kumwigana oya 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 Jessica ntabwo ari type yanjye none se nga ehe ngo none se niyo mpamvu mana yanjye uzi ko kubyakira binyobeye niyo mpamvu erega ngiye nkwiyumvamo ngiye ngukunda ukuri havuyemo ntuzibeshye wongere ugerageze gushaka kuba utari we narabikubwiye ariko mugenzi we yahise abegera ntabwo nari nzi ko hari abantu bakurikiranye ikirori cyacu twibereyemo amaze kumuhereza indozo ndabo ubona ari ibintu byiza ariko arambwira ngo si nkunda kuba waba utari we ba wowe nshuti yanjye rero nshuti yagasobanuye Lucas yabwiye Carrie none se aretse ukabona nka bakarayiti nk'aba bandi batangiye bavuga bari abajura n'abasobanuriye undi akambwira ngo nakekaga ba Michael Jackson Jordan amwibutsamo mu magambo yavugaga ndetse arambwira ngo twazagiye muri aya mashushanwa tukabahika njyewe nawe ibyo byose uwo mukobwa rero wazaga kubangiriza urukundo bondi yabo nawe yari arimo kubyitegereza byamuriye cyane byamukuru gutiye bitewe n'efuro yashyizemo ngo agere kuri uyu mutipe Lucas ndabyemeye uyu mukobwa rero yarabyemeye nyine ariko tipe yaramubwiye ko akunda ko yaba uwo ari we nashake kuba uwo atari we mu rukundo rero ibisenya urukundo kugerageza kuba uwo utari we nyine none se twabaye Michael Jordan na Scott Pippen aho kugira ngo tube nk'abo bashura abandi nyine tugakomeza tukaba bamwe ba kera bavugiye mu migani rero buri wese ubona ko yemisomo hari iribise kinzi aba Jordan kuko ari we warurinze mu mupira
muri basket nago byavamo ipera mbwiye ngo nubwo za muri basket rero ngiye ubwo nzaba ndenze kurushaho umukobwa ati hoya nange ndarinse ibikani nibyo umutipe akunda kuri umukobwa kuko guhiganwa nibyo mukundira nyine narifye mugihe kiri muri byo rebyo uwa mukobwa urya mikino menyere yo kugira ngo yibebeze bamufashe yese yongera jugunya bitabo hasiye atangira kubwira ngo rukase wamfashe ukanuragurira bitabo amuhamagara cyane ngo mfashe undi yamwihoreye kumwe na sherewe tubabare turahuza ariko amuza mu rugo y'abantu bundi mu biki mucuti rero wa kere yahise kubiti imigeri bya bitabo na yamakaye ya Jesse inkambwa ati urovangira abandi bantu uri mu bicyundi wowe nka soni wabyitoragurise wowe ubuza amaboko nuko mucuti akaje yamubwiye kugasiga toragura ibitabo y'imyizi imoso dure mu gafilimi gakurikira no mu nkuru inkuru zacu zibari z'ubwenge cyane cyane nye nizere ko muri aka gafilimi kagufi hari cyo kuyemo tujye kujya tutukuzanira twinshi twinshi dusobanutse dukomeza n'inkuru muri Kema 24 inkuru z'ukundo mix nagasobanuye mix ndakubwiye niba uri mushya uzadukunda kandi tuzagirana ibihe byiza love you so much ngiye Kema peace and love komeza kubwiriza mu byose peace out.